umuntu umwe yarasobanuye biriya ndamubwira tugeze ngo ndiko bivuze tugeze hanze wababariye ibintu vuze urabizi ngo abana ngomba ngira ngo ntwike ubwo se notwika agashya uzagaruka he Satani ntabwo akeneye ko abantu bafite umutuvura imitima bagira ijambo aragenda ukigisha ntago ngo arigisha ariko ngo ntiyari mu mavuta kwasa amavuta n'induru amavuta n'urusaku mpamvu arwanya abakozi b'Imana babantu ubona bifitemo imbaraga babantu bashobora kwicara akakubwira igikwiriye ko iyi si yacu ibangamiwe n'ubutumwa bumeze nk'ikinya babwiye abantu ko bazabona imodoka yapfuye ntazo babonye babwiye abantu ko bazabona ubukwe bamwe ntibarongowe babwiye abantu ko bazajya muri bihugu byo hanze nta na passport arabona waruzi ko ubuhanuzi bw'ibinyoma budasohora buraho ku ruhande butuma abantu bazinuka Imana hari ugeze kunsanga mfite ubukwe cyambere ngiye gushaka nkuze niboneye fiancé ngiye kwerekana umuntu zambwa ati uriya mukobwa n'umutwaruza umunsi wo kwerekana uzapfa muhiki yaranywa ndamubwira ugenda ubwira Imana ku kitari cyangiye kwerekana ndayikomeje gupfaho nzanapfa ko nge namugiye kumurambagiza mbizi mfite ibimenyetso byanjye birenga ibyo umuntu yatekereza none urumva iyo gihe iyo mbikora gutyo hari undi waje arambwira ngo Imana iravuze ngo tanga uwo murima Imana igundi genda ubwira Imana ko uyu murima ngufatanije na madamu kuki yabitumyeho gege nyine ifite uvuga butumwa mu buryo butatu byambere bagita ngo ibyaha by'abakristo amakosa y'abashumba ibyaha by'abakristo n'amakosa y'abashumba gute gusenga everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha nunanigwa gusenga uzaneshwa senga bakunzi ba gusenga everyday twongeye kubashimira yuko mudahwema kudugaragariza yuko mukomeza kudukurikira buri munsi tubibwirwa cyane cyane na kare akazogera mukunda gukanda na subscribe na comment mukunda kuduhereza nkuko bisanzwe rero dukunda kubazanira abatumirwa bagiye batandukanye kuri uno munsi turi kumwe n'umugabo navuga ukomeye nawe ugiye kutwibwira ndumva ari ubwa mbere mugiye kumubona kuri gusenga everyday ndagira ngo ndamwakira abanze yibwire abadukurikiye ubundi aze kudusengera dutangirane nabo basti turabakiriye murakoze cyane kunyakira gusenga everyday nahaje kenshi ariko igitangira nari impare ahubwo nikiye gitangira narabayeho kuko umukozi w'Imana twakoranaga n'inshuti yanjye cyane kandi gusenga everyday ndayikurikirana kubera Dr. wayigisha amagambo y'ubwenge cyane iyo mbonye akanyereko kubera akazi kenshi nitwa rero Pasteur Ntambabazi Jean Baptiste mu buzima busanzwe sinavuga numva ari byo ngibyo hari ibindi by'ubuzima by'umugabo w'umuntu ntago ari ngombwa cyane twasenga Imana nyiri ubutware nyiri cyubahiro ndi imbere y'ikamera ya gusenga everyday ndasabye databuja ngo amagambo yose yasenya ntabe mu kanwa kanjye amagambo atakubaka ntangire mu kanwa kanjye kandi umwuka w'Imana amanukire kubana nanjye mwami kugira ngo uzumva ikiganiro azubakike mu mutima mu buzima mu mibereho ko tuzi ko mwami intego yacu ari imwe Yesu wadusigiye muri Matayo aho wavuze ijambo rikomeye ngo nuko mugende mubwiriza abantu bose abemera bagenda tubatize kandi ngo tubigishe kwitondera ategetse mwami tumva ariyo ntego nkuru the great mission which have this world tubwo gukoresha mwami ko wari waduhaye uko ariyo ntego nyamukuru arizo mbaraga zikwiriye hamwe nanjye n'umukameramani twese ndetse n'umunyamakuru tujye imbere kandi databujwe dukora byose bigaragara nk'ibyo ufitemo inyungu 100% kuko inyungu zacu zigomba kujya hasi urakoze kumvise kwa Yesu Kristo umwami wacu amen. Pastor turabakiriye ariko hari ibibazo nagiye numva bitandukanye bagiye bababaza wenda mu gihe cyashize ku macanozi atandukanye sinzi niba ari umuntu wigeze kubaza iki kibazo cyo dukunda kumva witwa Ntambabazi wenda ntago umuntu abaza umuntu ngo iryo izina waryiswe gute ariko ni gute witwa Ntambabazi nanone ukagaruka ugahindukira ukaba umupasiteri nanone bigisha ibintu bitandukanye hari nk'abantu bagenda bahindura irangamimerere ryabo bagiye barihindura mwamenya Ntambabazi mwayigeze mubaza amateka yaryo cyangwa ndarize ariko numva narikundanye ntago narihindura hariho nabambikisi ba pasiteri ananyana bakajanga ba pasiteri Ntambabazi nta bundi
ariko ubizi n'ukuntu bari ryaraje mbo barakimbajije barakikubajije ariko ndagisubiza nacyo so jya makuru mfite nuko abana data yabyaye bose bitwaga abantambabazi bitwa fisi ntambabazi abahungu bose kuko data yari afite uburyo atarakijijwe ko ntagakiza yari afite abagore batandukanye barenga batatu barenga bangaye bose bari bafise intambabazi ariko tuza kubaza impamvu yatwise gutyo ko nawe twitaga ntambabazi papa atubwira ko aho bavuka kwa sogokuru wacu bavutse abana 11 ariko bose barapfa abaho papa so n'urupfu rutagira imbabazi n'urupfu rutagira imbabazi ko isavuka yabayeho wa 11 bamwita ntambabazi urupfu rugira imbabazi baza kubyara abana umwe kugira ku 10 bose bapfa bakiri bato nyuma abyara undi bamwita ngo umushishi mbega masenge wacu mwita nyiramwihene kumvaga nta mazina yarari so nuvuga ngo urupfu ntirugira imbabazi rurya abarwaye rukarya abazima rurya abasore rurya ntitegereza ngo banze urupfu ntirutinya umubyaye arabyara urupfu ntibugatiranzurira akana bugasanga umwana abayeho nyina arapfuye so urupfu ntirugira imbabazi kandi urupfu na satani nta mpuye rugira nibe na Kristo maturama twazabona ubugingo buhoraho so nikizina risobanura giye kandi nkumva ntashashura kurihindura aya niko bimeze kubera amateka yaryo ubwo ikindi cya kabiri impamvu ndikundira ndagira ngo mvuguruza abantu bavuze ko izina ryo muntu hari abantu bitwa barukundo usanga ari bo barateje ibibazo cyane bamuhire kandi batarahiriwe bamureka tete bakubitwa ishyi mu mugongo umutoni wase kandi isa yaramuriye urumva amazina nyine ugasanga siyo muntu ko byukuri nyuma numva nta n'isoni ntera ndanayivuga ndikunze ntambabazi Jean Baptiste cyane niyo mpamagaye Jean Baptiste mbangamiye mbashaka kumagaye ntambabazi yes birumvikana murakoze cyane ko karagaciyemo wenda kugira ngo abadukurikiye nabo bagende basobanukirwa ibintu bitandukanye kuri mwebwe kuko turabizi yuko wenda n'ubu ngubu uje nejo uzaza nejo bundi nanone kuko ndabizi uri umugabo ukunda kwitabira cyane abantu ubutumire wahawe n'abantu batandukanye rega niyo misiyo nkuru twahawe uzi ko burya abantu benshi mu ijambo ry'Imana nubwo abantu bamaranira guhanurirwa kugira gute ibintu bavuga byose nabyo ntitubyanga ni byiza ariko misiyo nkuru twahawe na Kristo igaragara muri Matayo 28 ubutumwa bwiza bwa Yesu rwatwe na Matayo yavuze ngo nuko mugende mubwirize abaremwe bose abemera bakizera muzabatize mubigishe kwitondera bakari niyo mission bacyo tumeze ngo ni great mission cyane navugaga rero wenda uno munsi ikintu ngira ngo tuganireho ni muri no minsi hari ibintu hari terime bakunda gukoresha hanze ngo ni saga cyangwa se ibintu biba bimeze nkaho byacitse ku bantu batandukanye navuga ko ariko satani niba navuga ko ariko satani ari gukora muri no minsi iyo twitegereje dusanga mu matorero ajya atandukanye ntavuze ngo iri cyangwa ririye hagiye harimo ikintu ugasanga umuntu runaka twari dusanzwe tuziho ubutumwa yatubwirije guhera kera wenda tukiri abana kugira umuntu ashatse kugira wenda agize abana bakuru ugasanga hari ikintu kiri kugenda gihinduka mu bantu twari tuzi nk'abasaza navuga bitorera ese icyo kintu nicyo navuga tugiye kuganiraho wenda igihe kitari kinini cyane njya nkunda kubwira abantu ni dutangiye ikiganiro ntago tuzi ngo turaganira no masaha uko naza kungana ariko turagira ngo wenda mu gihe gitoya tuza kuba dufite uze ku dusharinge wenda aho ibitekerezo byawe kuri iki kintu kigenda kiba ku bantu batandukanye abayobozi aba pasteri aba bishop twari tuzi mu gihe gishize ugasanga muri iki gihe hari yindi sura biri kugenda bifata kuba umuntu twari tumuzi wenda mu itorero runaka ukumva hari ikintu cyabaye kera twari tuzi ko kidashobora kuba wenda cyaba ugasanga wenda avuyeho mu buryo budasobanutse ese mwebwe mubibona gute muri iki gihe pastor ni ikibazo mbajije gisa nkaho kiri mu buryo umuntu atapfa kugitora hafi ariko ndagusubiza mu ijambo rimwe nta kindi kibazo gishaje gihari kidasanzwe ikibazo kidasanzwe n'itangazamakuru ribibona ariko ibiriho byahozeho ibiriho byabayeho si ubwa mbere abantu bahagaritswe si ubwa mbere abantu byandaga bigenda bibaho ahubwo nuko uyu mutangazamakuru musigaye mubona ibintu bitamenyekanaga ariko wabaza n'abakuru mu itorero ibyo byabayeho here kuri kubatubanjirije icyo nta kintu bitabayeho
no kuvuga kuva kera byahoze ahubwo no kwitangazamakuru ritari rihari nyine uyu mustangazamakuru risigaye rimurikana hatagomba kurebwa mu kubyumva ariko impamvu uvuze iri jambo nge ntabwo nakijwe kera ariko iyo mbonye imyaka nabayemo nge nakiriye Kristo mfite imyaka 20 uyu munsi ngira mfite 56 aho ngaho nje naho natangiye ndirimba nabonye abantu bagwa nabonye n'abantu babatenga nabonye abantu bahagarika nabonye abantu bahinduka ko turi mu isi irimo satani kandi satani arwanya abakozi b'Imana ahubwo ikintu mbona dukwiye gukora no kwitangazamakuru n'abantu b'Imana tutagombye gusa nk'abashyigikira satani mu kuvuga ibyo bintu cyane ahubwo tumere nk'abagushije ishyano kuko ntaho umuntu aragira batabasha kurasa umwami cyambere amavuta ufite satani ntayakunze yenda no kuri umunyamakuru ariko uzayibaze nk'umukozi w'Imana iyo uri mu mavuta ari hejuru niko n'imbaraga zikurwanya ziba zinahari sibyo cyane njya nibuka ntangira kujya kuri social media niba hari umuntu bakubise inkoni n'igihe ko pastor agiye gute ariko ndishikira ko nari nzi icyo ngambiriye kuko n'ubundi mu rusengero barantumira nkigisha umuntu umwe cyangwa 30 ariko isi yose y'inkurikiranye biranezeza so rero ubundi sinanze kujya mateka y'itorero ibi nta shyano ryabaye nta shyano ryacitse umurizo nta n'igitangaza gihari ibi ni bisanzwe n'ibintu byabayeho ku muntu agira igihe cyo gukora gusa kimwe nabonye cyo hari igihe umuntu asaza ntamenye ko yashaje gute bityo nyine ukaba ushaje icyo mvuze aha ngaha iyo uri umusore hari ibyo ukora bikwiye iby'abasore buriya njya ntekereza ibintu by'abatambyi bikanshimisha buruzi neza ko burya abatambyi bari nk'ibyiciro byinshi ntari buze kuvuga hari abasore babaga ari abatambyi ariko badatamba batanakinja ibitambo batanabaga ahubwo bashinzwe kuzirika ibitambo kuko ari abasore kuzirika gusa bakakizirika kuko afite izo mbaraga ariko we nta gitoranya ubundi hari abagomba gutoranya igitambo ariko hakagira igihe runaka babatambyi bakuze bazi kwitegereza ari babandi bagenda bakigisha batatera haleluya ngo ntimwafashijwe ariko ibyo avuga arabyumva atavuga ati zamura haleluya ebyiri shyiraho amashyi 40 ariko kubera ko nyine abatambyi bakiri bato barazirika izihumye izibona izirwaye ariko byasaba ko banza kuza umutambyi mukuru akemeza ko icyo gitambo ugiye gutamba nta nenge kubera abasore bafite imbaraga bakazirika rero uhuye n'abaziritsi bakubita ibintu byose bati we Imana irambwiye kandi tarabe cyakavuga ko akunda ati ndigira byo agasimbuka n'urwego rwe hakabaho imyaka yageragaho bakinje ibitambo nabo bari hejuru imyaka 35 hafi za 40 aho ngaho hakaba n'abagomba kubibaga bahazi gutandukanya inyama kuko urugimbu rwo kumpyiko ntibamya kurutandukanya abantu bafite ibintu basobanukiwe handi umuntu yigisha ijambo ukumva nubwo nta hero yateye ariko ibyo afite iyo bivuye ku uyu munsi urana umuntu avuga ko cyo bitangwa ni algoritme muravuga ati nuko Yesu ageze kwiriba cyangwa ati nuko Yesu ararira ni urugero rutongo haye ubwo abakinja abandi bazi kuzirika ibitambo Yesu ararira arizwa n'isambu yawe arizwa n'ubutaka bwawe Yesu ararira kuko utagira umugabo nyine kumva n'ubutumwa bufite maquillage n'ubutumwa bamaze gusiga dutandukanye amavuta na maquillage cyangwa makeup bisiga buryo yagiye kuryama barabyihanagura amavuta yakuraraho kandi barantu bisiga bya makeup ntanyagirwa ntajya kuzuba kubera shonga bigashira gusigasira kugira ngo aho gakizoro ka makeup amplisi gakurikirwa n'ikitwiye ubutumwa bw'ikinya gutera anesthesia kandi abantu muri iyi minsi bakunze ikinya kuruta gukunda ko babaga bakajya ku murongo ukwiye sinzi niba unyumvise ariko kubyumva cyane akaza karigora ati murabona ajya kwiriba na Yesu ararira arezwa n'ubuzima ko utarayuriye no Yesu abenshi yarijijwe n'icyo bundi muri mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana 5:5 yarijijwe n'iki Yesu bundi so ugomba kuhamenya ugomba kugira abigisha bazakubwira ngo icyo gihe cyo bitangwa ni climate of time klima yari hari muri icyo gihe ari iyi
Yesu yarijwe n'iki? Yarijwe se na Lazaro wapfuye? Se gupfa se yazi ko yapfuye? Kristo yarijijwe nuko batizera kabasha kuzura, wababazwa nuko batazi imbaraga ziri muri we. Ari ati nuko rero ati hari kuntu byagenze gutya, ati Aburahamu ati umugaragu ati nuko asanga Rebeka kwiriba, umugore wawe kwiriba, amafaranga kwiriba, inzu kwiriba, ibiryo kwiriba. Ni algoritme, ni ikinya uteye umuntu kitazamuha impamvu imugeza mu ijuru. Nese pastor bwa bantu twabitiranya n'abahanuzi b'ibinyoma, niba umuntu oya ntago ndi kumwe n'abaho ngaho. Nicyo gihe cyabo bageze, niyo mpamvu haboneka abantu bakuze abahanga muri Bibiliya yicara akagutegura ibi, atahakana n'impano ariko akavuga ngo iki kintu ndakizi. Umuntu umwe yarasobanuye Bibiliya, ndamubwira tugeze ngo ku bintu bivuze, tugeze hanze wababariye ibintu bivuze urabizi, ngo abana ngo mbagira ngo ntwike. Ubwo se nutwika agashya uzagaruka he? Ibyo rero Satani icyo nashaka gusubiza, agiye nsubiza nciye ahantu kure. Satani ntabwo akeneye ko abantu bafite umutuvura imitima bagira ijambo. Si ubwo singushubije gutyo. Ntabwo akeneye ko abantu bafite umuti bakubwira ijambo rizima. Bishatse kuvuga ngo nibura ndiyo mu musongo mu misi y'imperuka abantu bazigwiriza abigisha n'abahanuzi b'ibinyoma nabo inyuma, ariko uretse gushaka kunyura abahanuzi cyane mabari ntabwo nshaka kuhajya. Abahanuzi b'ibinyoma bo reka nkubwire bahoze kuva kera, ahubwo bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo. Munyamakuru ihangane, twe guhuza kwigisha n'ubuhanuzi. Bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo. Hari ugenda ukigisha ntabwo ngo arigisha ariko ngo ntiyari mu mavuta. Kwiyasa amavuta n'induru, amavuta n'urusaku. Rero urumva impamvu rero Satani arwanya abakozi, niho nashaka kubwira. Impamvu arwanya abakozi b'Imana, babandi ubona bifitemo imbaraga, babantu bashobora kwicara akakubwira igikwiriye, ko iyi si yacu ibangamiwe n'ubutumwa bumeze nk'ikinya. Uzi ko yaguteye ikinya barakubaga utabizi, gusa ugasigana bwa buribwe. Iki rero babwiye abantu ko bazabona imodoka yapfuye ntazo babonye, babwiye abantu ko bazabona ubukwe bamwe ntibarongowe, babwiye abantu ko bazajya muri bihugu byo hanze nta na passport arabona. Urumva ubaremyemo ikintu kitazaboneka, kuko umeze nk'uko ijambo ry'Imana rigaragara muri Yeremiya 23, vuga abo bantu singiye wabatumye. Ngeze kuri abahanuzi bashaka kumbwira abo singiye wabatumye, kuko iyo baza kuba mu nama yanjye abarumvise imiburo yanjye, ahubwo ufite ubuhanuzi n'isura mu nyakuri n'uwarose naratera umugenzi mu by'ukuri. Ko ngo iyo baza kuba mu nama zanjye, hasi ya jambo rikomeye ngo abahanuzi bari kumpuza abantu banjye. Wari uzi ko ubuhanuzi bw'ibinyoma budasohora buri aho ku ruhande butuma abantu bazinuka Imana? Ni Yeremiya 23. Haba ngo iyo baza kuba mu nama yanjye bari kuvuga ibinyakuri, ufite inzozi nazirotore, ariko umuntu ibana amagambo na mugenzi we. Urumva aho hantu bigaragara n'uburyo ki ntibari mu nama y'Uwiteka. Njye nkunda hari ugeze kunsanga mfite ubukwe, cyambere ngiye gushaka nkuze, niboneye fiancé, ngiye kwerekana umuntu zambwa ati uriya mukobwa n'umutwaruza umunsi wo kwerekana uzapfa. Araguhanurira ati mbonye winjira hari ijwi niko rimbwiye, muhiki yaranywa ndambwa rero ugenda ubwira Imana ngo kitari cyanjye yo kwerekana ndayikomeje gupfa aho nzanapfa. Iyo nza kuba umwana iyo nza kuba ntarasomye, ko njye namugiye kumurambagiza mbizi mfite ibimenyetso byanjye birenga ibyo umuntu yatekereza. Urumva iyo gihe iyo mbikora gutyo, hari undi waje arambwira ngo Imana iravuze ngo tanga uwo murima Imana iguhundi. Genda ubwira Imana ko uyu murima ngufatanije na madamu kuki bitumyeho gege nyine. Urumva abantu bari guterwa ibinya, zana ifite guhandi menshi. Imana ntago itubura, twigisha abantu the true salvation, akakiza kukuri. Nkuranda bivuye ku macano menshi. Isi ifite uvuga butumwa mu buryo butatu. Byambere bagita ngo ni prosperity gospel cyangwa
navuga mu gifaransa basoro nyine navuga ngo ndabyumva nabyo nkona bikubwira kanikoresha icyongereza cyane sobanura cyangwa se nivuga butumwa rishingiye ku iterambere kira amafaranga kira miliyoni hindukira cakira yora fata iraguhaye none ugasanga abantu gukurikira Imana it's like a business cyahindutse nka business ikanarengaho hahandi abantu bashobora no kuremera bavuga ngo Imana yabikoze kandi uryo vuga butumwa niryo riri kudomina uyu munsi wa none rimwe riradomina hano hose kana kagatunze indege yambaye neza yaryoshye afite benzi hariya ariko hari na benzi no ditu agakiza nikagaragazwa n'ibintu agakirolemi yafaye agakiza hagaragazwa n'imbuto wera ako ni nako Bibiliya ivuga none je ntabwo nca kureba Bibiliya regagiye so urumva rero kuba afite driving okay nabona ko nk'urugero ntabwo nambaye nabi ariko nambaye neza se cyane none si ibi nambaye niba afite isaha ndayigihumbi $100 bivuze ko aribwo nateye imbere n'urugero ngo haye se mfite n'indigura ibihumbi $10 nuvuga ngo uko mbifite ubwo nakize ko agakiza nibyo ndya nibyo nambara naho ntuye agakiza ni imbuto nera mu murimo urumva rero icyo ni cyambere iryo ryakwiriye abantu ryagirivuga butumwa rya mbere rya kabiri niryo bita license gospel license gospel nibyo abantu bita ngo ni ubuntu narakijwe I am born again nabyo bwa kabiri birahagije nothing else nabyo bwa kabiri okay I am born again narabatijwe icyo kintu uri born again uri mu kabari uduca uraryamye ntacyo ukora nta mbuto nta murimo cyonyine kubatizwa ni kimwe bayumva ko bamusutseho amazi nibyo ubundi asigaye ngo binywere bikore kimwe kugira ngo amaraso yese agira agaciro umuntu uko bakora ibyaha iyo naryo abantu baryitabiriye cyane cyane urubyiruko kuko ribafavoriza gukora ibyaha kandi ryo abarigiyemo nyaboneka ntago ahindukira kuko avuga ati turanywa turakora ibyaha kuko birivuga ko twakijwe n'ubuntu bwo kwizera n'ibyavuye ku mirimo ibyo bintu iyo bisomye ugasanga none bwo cyagiye dufite ikibazo yuko atora karongo kamwe gato ariko atabanje gusoma igitabo nk'ubugiye ntakubeshya umwe ngo tuganire ku ijambo ryo muri Bibiliya ugomba kubimbwira mbere nkamenya igitabo cy'amateka nkamenya uwacyanditse nkamenya icyo gihe yandika hari iki yashaka gusubiza iki yashaka gukemura kuko buri uhereye mu ijambo ry'Imana mu itangiriro igitabo cyose gifite icyo twita purpose cyane nuko watangiye uvuga Yesu ararira hari impamvu gifite intego n'ikindi no mu itangiriro hari intego nubwo utazi igihe cyandikiwe ariko uragutungura kugenda ukambwira ngo yaturokoye urupfu rukomeye baratuzuye ariko yakorokoye biturutse he icyambere umenya ngo igitabo cya mbere Rwanda mbura bikora into rwakosoraga iki imico mibi no kwivanga n'abanyamahanga nibyo yatangiye guhinduka yego ntaho ushaka kubivugaho cyane kubera iterambere n'iki ariko igitabo cya kabiri yashaka gusobanura ministeri y'imbaraga ifite ko batamwemeraga habwa atari kumwe n'ubwo ngura muntu kamubwire n'iki kwabwa ati mwebwe muvuga ko tukoresha inzandiko gusa atari ko mari navuga menya ko atari ko nzaze wanyu nzanye inkoni cyanzanye urukundo gatatu arabwira atari ko twebwe dufite gutekereza ko ari muri Kristo Yesu umva icyo gihe cyashaka gukosora bati yaturokoye ashaka kubereka yuko induru z'abakuri n'amagambo ntacyo byatwara kuruta icyamubereho i Makedonia ibyo rero no kubera ikire batabimenya aba ntago bashaka kwiga umusore atarabira ati nanjye Imana yantumye ati mimi nimutumishe ati nanjye narahamagawe ariko hari stage yarose hari stage hari urwego umuntu agenda kuramo so rero icyo ni cya license gospel usanga ati jewe am born again Yesu yarabirangije ku musaraba amaraso arahagije yitambye rimwe gusa birangirira aho ngaho akibagiza ko handika munsi ngo nuko dukora ibyaha kugira ngo ubuntu busage arya rimize bunguri ariyo mpamvu urumva icyo ashatse kukubwira abo nuko babikora kandi abantu akabyumva kuko biraborohereza no kubatinyura gukora ikintu bifuza gukora hakaza icyo twita ngo ni good gospel cya good news amakuru meza ryavuga butumwa rishingiye mu kwera gukizwa no
kwera imbuto rishingiye kujya mu ijuru, rishingiye kwitegura ko dufite gakondo tuzajyamo, kuko twe ntabwo turi aba Yehova, iyi si ntabwo ari iyacu. ubwo nanze kubavuga oya genda bavuga ko genda byemererwa yarwo Barashaka ariko niko babyivugira yuko bazatura mu isi, kuko busanga hari cyane cyane ibi bitabo bakunda gutanga, usanga baranditseho verse without purpose, nyine batagendeye kuri purpose ya paragraph yose icyo yavugaga, just for the kugira ngo badefande cya kintu runaka bari barimo kwereka abantu. Ya nuvuga ngo bo ntabwo rwose bisinciye ku ruhande bivugiye ko baziturira mu isi, ariko twebwe iwacu ni mu ijuru, niho umukiza wacu azava. Ariyo magambo ugiye gusoma mu Bagalatiya ngira ngo ibice 29 uturutse hejuru, nakunze ukuntu Paulo yasobanuriye Abagalatiya. Arabwira ngo mwitegereze abita ku mategeko n'abayagenderaho, ngo hariho abantu babiri batandukanye, Sara n'uwitwa Hagayi. Arasobanura ngo Hagayi agereranywa n'umugore w'inyungwakazi ari wo musozi wa Mwarabiya uri mu bata n'abana bayo, uko yanditse uri mu bata n'abana bayo, aho ntuhambaze ntacyo ndi bugusubize. Arandika ngo ariko Sara agereranywa na Yerusalemu yo mu ijuru. Bivuga ngo biri kuvuga ngo uwo ntuze Hagayi agereranywa n'umusozi wa Mwarabiya ariyo yasemeye kera, kandi kagereranywa iri mu bata n'abana bayo, ngo naho Sara we agereranywa na Yerusalemu ituruka mu ijuru. Tumagine ngo na amasezerano birahuye, abantu bakwiye kwitondera. Hari gihe umuntu ari mu bubata bwa Sinayi akaba ari mu bubata bwo kwa Hagayi, ariko iyo yagiye ko twego iwacu ni mu ijuru niho mukiza azava. Urumva rero nicyo narakubwiye gihe ni bwa butumwa bushingiye kwakira Kristo, kwihana ibyaha, kwezwa, gusenga no guhora twitondera tugendera mu mirongo Kristo azishyizemo, kandi wacumura ukumva ko hari imbabazi. Kandi abantu bameze batyo ntago bakora ibyaha nkana, kuko mu Baheburayo harabisobanura ngo abakora ibyaha nkana nta kindi kintu bategereje. Niba abantu birinda agakora icyaha atagikoze nkana, nkuko bigaragara mu kubara ngo umuntu niyihandagaza muri mwebwe azamukure mu bwoko bw'ajye ku ruhande. So rero ako gakiza gashingiye ku mizi tuzi ko tujya mu ijuru, akenshi kanavunnye kanagoranye, kuko si benshi bakumva. Umva rero duhanganye n'ibyo bintu bibiri nakubwiraga. So rero icyo cyose cyambazaga rero ibyo byose tuvuze nibyo bituma abo bona bari bakomeye rimwe bicazwa, abandi bagasohoka, abandi bakanengwa, abandi bakurwa mu nzira, cyane cyane ko iyi si turimo ukuri kwamaze kuba ikibazo. Naho ngaho nanjye nendaka kuganisha kuri nyine kwagize isi turimo ukuri ni ikibazo. Ntushobora gusanga wenda muri iki gihe turimo influence, navuga ibitangazamakuru abe niba nabyita iterambere ahantu rigeze, ugasanga none n'abantu baje kwigisha arasanga naza kuvuga ijambo runaka akavuga ubutumwa bwiza uko bwakabaye, ntari buze kubona abantu bamukurikira. Abangiye bawenda babanza bagiye bagira abantu babakurikira kuko bavuze iryo umuntu akaza akavugisha ukuri uko kwakabaye akabona abantu bamukurikira. Ariko muri iki gihe tukaba dusanga yuko nuza kuvuga ukuri uko kumeze, uraza gusanga hari amadini n'amatorero atandukanye n'ubundi yagiye atatira uko kuri. Urakoze. Ndabizi ko nawe nyine uri kuri gusenga everyday. Kuba utarebwa na views n'abantu 20,000 nuko utazi inkuru wakora bakareba yazirahari, kuki utazikora. None kuvuga ngo abantu barimo barashaka inkuru zihwanye nuko mu matwi yabo hameze cyane. Ushobora gushyiraho ijambo ry'Imana gusa giye nta ntege ncika buryo, nta ntege ncika cyane, kuko nko ku bumwe bw'abera TV yanjye ministry je niyo naragwara abantu 300 ntacyo bintwaye. Ariko hari inkuru nakora ngasa nka hari inkuru ya gospel, nkajya kwerekana umusinzi wanyoye inzoga byonyine ko ho bazinywera ntitwahayoberwa, nkajya nagatungaho kamera, abandi babangana iki ese ndubatse cyangwa senyeye ubwami bw'Imana ndi gusenya aho hantu. So nicyo nshaka kubwira ko uyu munsi abantu ntibakeneye ukuri kw'ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana ry'ukuri ni inkota ibaga. Barashaka tubashime, tubasiga uduparufe, mubwire ko ari mwiza mu mwaka kandi ubona ko ari ibandi ritambuka, mubwire ko yaberewe kandi yambaye nabi, mubwire utari kubundi muhisha amaguru yanyu kubera iki, ariko nukubuza uko bivuga. Ikintu cy'ukuri usibye no mu itorero no mu isi ukuri
cyabaye ikibazo. Ibi ndabivuga kuko hari nk'umubwiriza butumwa akundaga gukora kuri YouTube, niwe muvuga butumwa kwisi wakurikirwaga bitaga Joshua wapfuye mu gihe cyashize. Yigeze gukomoza ku bintu by'ubutinganyi abivugaho, akibivugaho isi irahaguruka. Bya bindi bya human right, ngiye ngomba gukora ibintu byanjye, ngiye ku giti cyanjye, ageraho channel ye bayivanaho. Ndabyibuka narabikurikiye, yakurikirwaga yajyaga arebwa n'abantu barenga na miliyoni nyinshi cyane kuko yari afite aba subscribers barenga miliyoni ndumva. Bamaze kuyivanaho akora iyindi ihita ikurikirwa n'abantu benshi cyane udashobora natwe tutari twagira umunsi umwe. Hashize iminsi nibwo nagiye kumva numva yapfuye. None tukaba wenda turebeye muri iyo ango, ngiye ntekereza yuko wenda n'ababwiriza butumwa baje barakavuga ati nimvuga iki kintu nta hantu ndi buze kumenera. Wenda akaba ariyo mpamvu hari bakomeza kuvuga bati baze gushimashima bataza gukora kuri biriya. Ntekereza hari kari cyo cyaba kifitera. Na cyambere ako nakapande gatoga naho kabikoraho, ariko sinzi cyane nko mu Rwanda hari icyo tegeko ribivugaho. Rwanda nta tegeko ribivugaho. Ahubwo mbona ikintu kimwe, reka niyenda abapasiteri bazantera amabuye ariko nanzayemera. Kibazo kimwe twemeranywe ko burya ibyaha by'abakristo amakosa y'abashumba. Ibyaha by'abakristo n'amakosa y'abashumba. Yes. Gute? Kubera ko batabigishije. Naho twamaze ku influence n'abandi bantu. Hari influence yaje mu bantu. Umushumba yigishije neza. Umuyobozi akigisha itorero. Dore ikintu cya mbere uyu munsi. Ushobora gusanga umuntu ashobora kuyobora umudugudu akazamanwa akatarigisha. Bagashaka abasatuzi, abamanyaguzi, abashwaratuzi, abahirika, abarundura. We nko yateguye cya kigisho cyubaka imitima. Kigishe kiri muri homiletike nyayo. Afite topic yateguye. Harubwo ati ngewe naje nta jambo rindi matimanira impere yaho. Ubwo mpita nceceka giye. Umuhanuzi araje. Ariko tutuzi ko muri homiletike nditegura imisi amasaha 48 mfite uko nateguye. Kisho ugasanga gifite buryo gitangiye, gifite topic, gifite ukuntu cyo gukora introduction, ukore ya minota bakubwiye, ukore za dive ryo kwa puri kurangiza ugiri gukora na summary. Kigisho cyubakira umuntu nibura acyura ijambo. Hagavuga ati mvara ati je naje nta nibindi atavuga ibindi mate handitse ngo isi ngo hanigeze kubona rimwe aravuga yaraje wanje aho nayo baraga nkiba ku Gikongo aravuga ngo ngiye ntago nibujye muri Bibiliya ati ngiye gusoma ku rubanza ngisi yose keneye ijambo ryawe. Tamugana ngiye ntago ijambo ryigisha. No murongo wa kangahe no kitabo cya kangahe. Ko giye nitwa nababazi nyinje bita mpaguruko ko numvaga agiye gupfunyikira abantu banje. Iki kintu ngo ngisi keneye ijambo ngo tusome hisi igitabo cyisha ngaho nkore introduction y'igitabo. Abonye ko mushwaje ni noje ntago nabye. Yewe ne ko nyankora ubundi. Aratuza nongera ntumizo ndi simuvuga mu izina. Arambwira muri Zaburi hariho alphabet z'igiheburayo agera kuri P. Atangira uhanditse ngo P irabirangije P iba P mu rusenge. Namaze uwo murongo n'ubuhusa ko impamvu ze ngo na amakosa yacu. Niba dashobora gufatira sibe ngo twigisha abantu bibubaka. Tugaharira abantu bakikubitira ati mbahena nimero yanjye. Icyo gihe tuba dukoze cya kintu kitari cyo. Undi munsi turi mu cyumba dusenga ari mbivuga bo ku Gikongoro barabyumva. Umuhanuzi aravuga ati giye mbonye musambanye hano. Sanga asize confusion mu itorero. Nahise nkinga fata urufunguzo ndarubika. Nkinga urusengero. Ndavuga numva rero. Iyo umbwira kikubwiye karimo nakurekuye. Ariko umbwiye ko Imana imukweretse uramuduha. Sambaza uramumpa. Atari ko se ariko icyo gihe byari amakorara agize. Urumva deja aravuze ngo hari umurozi kandi avuze Imana inyeretse umurozi. Aho birumvikana cyangwa Imana irambwiye ngo ariko Imana ivuga ngo iramwerekanye uramushyirira imbere uko ntabwo uri vuva aho ngaho. Icyo bisaba niki urasigana confusion mu bantu umwakeye kundi undakeye kundi undabeshyera undi. None usanga mu itorero hajemo ikintu cyo gutuma abantu bagiye guhangana.
umuhungu yarangije abonye ko byanze ntigese inkingura dushyira mu mufuka atomboza umuntu ati wowe wasambanye kandi ufite ubukwe muri iyo minsi kandi umugore abyaye gatatu abyaye gatatu yambaye n'impeta atayibonye umugabo yicaye aho nyirabukwe yicaye aho ati wasambanye ati kazi ko ufite ubukwe buri imbere ati wasambanye na fiancé kandi ubukwe ntabwo Imana izatuma buba ndarahaguruka agiye kubita urushimana afati wa ariko avuga n'igitsi gisohotse ati cyenda umugore de nase umugabo urumva ikintu yarakoze nta wari urimo no kugira ngo atwike soro ibyaha by'abakristo n'amakosa abagore barajya gusenga nta pasiteri wagiyemo nta muntu yadereze urubyiruko rwasenga nta muntu yadereze abagabo basenga nta muntu yadereze none ugasanga ibintu turimo abantu akajya babwira fata hano zunguza intoki tera intambwe imbere hindukire nyuma igira hakurya biriya bintu yaravuze neza umukozi w'Imana Paulo mu rwandiko yandikiye abikorosaye ngo bisa naho ari iby'ubwenge bisa naho abona ni ibice bibiri ngira ngo bisa naho ngo ntufateho ntukore ngo bisa naho ari iby'ubwenge ariko ngo nta mumaro bigira wo guhindura umuntu ngo biheri iyo byaririwe asubira ngo ikorera intebe Imana ngo nikorera intebe ngo urabe wayikoreye isi yose ngo Imana urikorera intebe si intebe ntusongera uyicare hejuru undi ngo mbwira ngo isi n'ibintu byinshi bajya bakora ngigira ibiro bya kera muguranye intebe mwicare ngo murahinduranije nk'ubu kumwe nguranye intebe ngura intebe n'umusambanya akicana nicaye ubwo nakizwa cyane umudayimoni so iki kintu rero cy'animasiyo kwanima gushyushya ngo no kuzamura amavuta usanga ni muvoma nyine abantu bita ngo no kuzamura amavuta ariko je ntago nemeranywa niyo mvuga ko ubundi kubatwara imodoka amavuta yazamutse moteri irashya irapfa amavuta aramanuka ntazamuka ariko nkibaza ngo twayazamuye niho kura amavuta hasi yashyira ku Mana cyangwa n'Imana yamanuriye muzana nicyo shaka gusubira ibyo rero navuga gushobora gusanga nyine kuko the influence ukuntu abakristo bagiye b'influence n'abantu batandukanye bakumva yuko ushobora gusanga wenda nk'abantu babwiriza ibintu by'ukuri nimvuga ukuri babantu aza akakubwira ikintu atavuze ngo ace ku ruhande kugira ngo agire ikintu aza kukuvanaho uwo muntu navugisha ukuri nkuko atangiye ubivuga uzasanga abantu bagukurikira mu minsi yashize twaganiriye na Edouard turakorana arambwira ngo umuntu wo mu Burundi yaramubajije ati ariko se kubera iki mushyiraho ibintu byiza pasiteri araje ashyizeho ibintu ibyo ari byo byose hari ibintu afite byiza cyane maze ibirego aravuga ati kubera iki kiganiro abantu baba batagikurikiye cyane ugasanga cyarebwe n'abantu 1000 cyarebwe n'abantu bangahe nyamara hagiyeho inkuru y'umuntu yuko wenda twafashe pasiteri runaka wasambanye n'umuntu twatatugira nk'abantu 2020 ni biki mwagira ijana kandi atari kuvuga ngo nuko nibo abantu dufite kuri aba subscribers bivuze ngo hari abantu baza bakareba bikomereza babanza kazenguruka wenda nka channel zingahe kandi ubona umukristo ndi kuvuga sindi kuvuga umupagani kuko nabo hari ibindi baba bari kureba kwa kunda zengurutse ugasanga ahantu yarebye hakunda kurebwa umuntu yakubisuyu byagenze gutya hari sagira ahangaha ugasanga nibwo butumwa nyine abantu bagiye bafata cyane noneho rero aribyo nakomeje mvuga n'ubundi ugasanga bya bindi ninjya gutangira wenda itangazamakuru nari umukristo usanzwe ndaza kutangira ndebe ngo ndakorera mu wehe murongo of course umurongo nza gukoreraho ni wa wundi uza kunyamfluencer mbere na mbere ndavuga ngo ndashaka amafaranga ningendera kuba nshaka amafaranga gusa ndareba wa muntu cya kintu nzakora wa mugani kigatwika reka tubyite gutyo yamvugiriho igezweho hanzanga aha ibyo bintu ugasanga biri kurebwa twahindukira none ugasanga mu byukuri na za channels zisanzwe ziri reka tubyite secure abantu izindi gospel wenda gospel channels ugasanga nazo nubundi ari gufata za nkuru zifatwa n'abandi bantu nubundi yuko umuntu yakubise yamukubise vide mu kabari akabarizo tuza tugashyiraho noneho bwa butumwa bwiza tuvuga tugiye kubwiriza kuko atari wenda murongo nafashe nkavuga ni ngendishakira amafaranga kuko none abakristo b'iki gihe bakurikiye social media cyane akaba ari cyo kintu navuga wenda baza gukurikira ako none nkongera nkibaza wenda na mbere hose nkunda kwibaza ngo kubera iki dufata wenda dufata abantu duhuriye kuri Bibiliya twese tukaba dufite Bibiliya yera ariko turamatorero wenda nk'ijana ni guta tugira Bibiliya imwe ariko buri torero rikagira ahantu bitandukana n'irindi
itorero kandi twese twagakwiye kuyoborwa n'icyapa kimwe aricyo bibiri. Mbajije ibibazo bibiri bikubemo n'ibindi nka bitatu. Icyambere kuba abantu batareba inkuru za gospel cyane. Ahubwo se abajya muri boîte n'abajya mu rusengero benshi bari banga cyangwa Arsenal yakinye na Real Madrid numvaga abantu bavuza induru ndi ku ruhande. Ikintu cyambere cy'influence abantu gituma abantu nyinshi nzagenda bazireka cyambere n'imibereho igoye. Abantu bashobora kwihanganira kubaho ntakazagira atunzwe n'ibyo bintu none natabibona arakoshwa agomba kubibona ko burya imibereho yituma menye neza ko n'ubundi imibereho akenshi niyo influence abantu. None cyo gihe ari uwigishwa ari uwigisha bose bakeneye imibereho kandi wamutambye ntazicara ku ruhimbi ngo atuza gusengere ahubwo batiza kutagera amoko yo kwikorera ubwabo. So rumvaga cyambere imibereho nayo bwayo ifite influence ku bantu bataramenya ngo uko Yesu yavuze ngo nibishwi bitanu kuri sengeri ariko datarabizi tukibangiza amagambo njya nkunda mu buzima tukakubwira ndayakunda iyo nakubiswe n'ikibazo ndayakunda havuga ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka. Rero gushaka ubwami bw'Imana biroroshye ariko iyo part 2 no gukiranuka n'ibindi muzabyongerera. Abantu ubwami barabufite n'abana b'ibwami barasengera muri ya macaca hose umbwira bajya hirya cyane bacirwa abandi barakomezwa abandi babuzwa n'umwuka wera ariko hari ikintu cyitwa ngo no kugira gute no gukiranuka. Kimuzayibaze Dr. azabe kubwira ngo ni jambo nkunda cyane iri mu bice bibiri urumva neza. Mubanze mushaka ubwami bw'Imana ibyo byo twakiriye Kristo turabana b'ibwami. Kabiri no gukiranuka n'ibindi byose muzabyongererwa. None uyu munsi abantu ni born again narabatijwe ariko aka pariti ka kabiri abantu barakibagiwe no gukiranuka mu isengesho mu buzima mu rugo ku cyacumi ku maturo mu buzima bwa mbega asaba ko umuntu aharanira buri gihe gukiranuka. Ko na Paulo yandikiye Timoteyo aramubwira tumva sigita icyakoraho ngo kubaha Imana iyo bifatanje n'umutima unyuzwe bigira inyungu nyinshi cyane. So rero gushaka ubwami bw'Imana ryuka twa influence batuma abantu bagenda batakaza bwa butumwa bwiza. Icya gatatu no kwiganana. Kwigana ariko buri dini rigira doctrine kandi ikindi ugasanga ahubwo abantu bibanda kuri discipline kuruta doctrine cyane aho kwibanda ku mahame y'ibyo yemera ahubwo akibanda ku tuntu abantu bishyiriyeho dutuma bakushyiraho ikiziriko cyuko ngo iwacu suko bagira ngira gutya ugasanga ni discipline ariko itamentioninga muri Bibiliya. Ngo ndemera Imana karimwe ndemera Yesu Kristo ndemera umwuka wera ndemera ubutatu bwera n'urugero ndemera umubatizo ndemera umuzuko ndemera umwuka wera n'impano zawo zose aho gasanga niho wujimije bwa mbere. So rero icyo kintu cyo gushaka kwinjira gutyo aho hantu no kwigana se no kwayiga itorero irunaka basenga batya kandi ikintu namaze kubona ikintu cyose wakora wubashye Imana igiha agaciro cyane. So warubizi menya harimo iyo umuntu yubashye Imana ari gihe abona bitinze ko yatekerezaga babantu barebera siri plus ikintu ukoze kikubahisha Imana ikanezera. Hari uwahisemo kwambara ijipo ndende Imana ikayikunda ariko ikibazo nuko uko agenda akizwa niko igenda imwegera ariko niwe wivugiye ikanzu ndende nibana niyabemeye ati giye bati niyo mwagurishije isambu mutaragura ntiyari yanyu bene rekaho batwara mu nzu hejuru amagoro mutabye mu rusengero hejuru abo inzoga ahubwo ati twege ntago turi bunywa inzoga kubwa data yo nadabona n'Amerika kidushobora twebwe ahubwo ati ni munyamvira babujije kunywa inzoga baramwumvira ko genda zinduka kare nkavuga ntibanyumvire. So kwigana nanse na hariya ntekereza ko kandi intambara tugira mu matorero nizishingiye kuri discipline cyane ntago zishingiye ku myemerere. Icyo kibazo
ntago zishingiye ku myemerere kuko niyo Bibiliya nakubazaga nyine ahantu usanga abantu batandukaniye si imyizerere yayo n'imyemerere yayo ahubwo n'ukuntu bambara ni duco n'utuntu bashyizemo no kugira ngo kuburamo na discipline akenshi discipline isa nkaho ikuzirikira mu kiziriko ariko rimwe na rimwe bagombye kuba ufite Yesu Kristo niwe shebuja wa filozofe bose ndamukunda cyane aho yabwiye navuga ati mva rero baramuzana ngo se gutanga icya 10 ni ngombwa Yesu arababwira ngo ni ngombwa ariko nabyawe ndi ntimukabireke no gucyanuka ntimukabireke no kuvuga ngo urumva ngo nabyawe no gucyanuka ntimukagire gute ntimukabireke ngo waririmba wabwiriza watanga icya 10 wasura abarwayi watanga ibyawe wagura imodoka wakubaka iki ibyo byose ni byiza ariko byagombye kuba byubakiye ku gakiza no gukiranuka ubwo ntibivuze ko ahubwo abantu bagakwiye gukiranuka na mbere y'ibyo byose navuze ngo bya none fondation niba sibanza rwabanza amabati abanza fondation no kuvuga ngo jewe nk'urugero niba nguhaye icupa ry'amazi par exemple sindiguye kugira ngo kuri kamera bambone sindiguye kugira ngo abantu babone ko nabikoze ahubwo mbikore bifite fondation loyamandi mahele bishingiye ku rukundo rw'Imana havuga nti wowe runaka ndaguhaye amazi kandi simbiririmbe simbisakuza nuvuga ngo niyo nagira ivuga butumwa rifite fondation y'agakiza aho ndimo nubakira ntago hangoye aho ngaho hatahaza ikibazo noneho usanga ahubwo amatorero ajya gutanga ugasanga niba bagiye kugurira mituweli abantu wenda 100 hagomba kuza umunyamakuru rimwe hari umuntu wigeze kumpamagara arambwira ngo ese wabuziranye n'umunyamakuru ukora kuri broadcasting nyine igitangazamakuru kibi yapana nka YouTube gutya ndamubwira ati ndamuzi ati rero hari ahantu ngiye kujya harano itoro ryacu rigiye kujya tugiye kujya gutanga mituweli tugere n'ibindi buduhereza abantu atari ko ndashaka umunyamakuru uza kujyana nabo nabwira se umunyamakuru ubwo nyine wamubona gute umushakaho iki ati ngewe twavuganye yuko dushobora twateganyije ibombe nka senkani twaza guha uwo munyamakuru tuza kujyana yego umunyamakuru mubaje nawe numva koko basanzwe babizi ahubwo barambwira ngo agomba kumpa 100,000 yego ryatangaza amakuru rizajya hari abantu niba bibona ngiye numva ubwo gufasha sinzi bwo niba bikitwa gufasha nese itangaza amakuru ngiye nkubwira ibintu bibiri kandi tukwiye kumenya mwabagabo mwe mituweli ni igikorwa cya leta kandi leta igomba kubibona nese ifashwe na RBA cyangwa na televiziyo y'u Rwanda kuki mutabona nk'ikibazo we ugiye gutanga icyambere ngo nk'urugero n'abashaka bananyumve rwose mbitinya umuntu aricara yambwa ati ngo hayo 500 genda uhabakene proof ndi bumwerekeneye nta yindi nyine nuko aza kubona ya mafoto yuko babibona navuze ngo byose iyo bishingiye ku gakiza ntacyo bitwaye kandi nawe mu cameraman agiye guhamagara umunyamakuru yateruye ibyuma bye ntabwo yabiza for nothing nese mu nzu y'Imana ntago mutura mu nzu y'Imana se ntago bakoramo isuku so je numva nta cyaha kirimo nuvuga ngo hari ugomba kwerekana ko inkunga zageze wazagena nk'ubu hari uwampa amafaranga nishyura abanyeshuri maze iminsi mbwira nti mpa ya mafoto nyahuwa yampaye uko mfite channel ko ntago nayitwayeyo ariko narekanye abana barabafotora amafaranga sheke babikora neza ati kugira ngo wa muntu wayatanze abone kubutumwa uribuka Yohana bimukubise byamugoye ari mu nzu y'imbohe akavuga atari ko ati mugende mu mbarize niba ari Yesu mugabo nemeye kandi mu byara we hari gihe wabanje nkamwamamaza nkamamfiye ahangahe rudangera amajanja mu mbarize aracyari we Yesu avuga ati genda umubwire yavuze ngo ndi amwe ngo ugenda umubwire kumyizi baho umva subirayo umubwire kimyizi umuka ibitangaza bikoreka kandi hahirwa utazagushwa rero nkavuga ngo nari ngarutse ahangaha uwabatumye abakeneye kubona ko uyu munsi harimo abantu badashyitse ubutumwa neza rero kuba mu cameraman yaza mu rwego rwo kugira ngo kwanza ibintu n'ibintu leta igomba kubona ushobora kujya mu baturage y'abandi ugiye gufasha nta kintu bavuze icya kabiri ntabwo ari ufite nk'ubushobozi hari abandi bantu
ntari shive y'imirimo reka nta kibazo niyo watunga kamera 10 icyambere navuze cyangwa soreza aho nkubwira iyo bishingiye kwivuga butumwa rishingiye ku nyungu z'ubwami bw'Imana rishingiye mu ese mwe muri YouTube ntago muhembwa bamenera ibanga se naye ndahembwa ku kimwe mwumva mu kamengo twigishe bikibazo ariko uyu munsi nihagira abandi bayidora irero rirajyaho nanjye bareba ikiganiro ndimo kimishina na 20 sobanura ngo menye imvugo y'Imana menye imvugo y'Imana umunsi ndi ku icyo bita de cano ukuri kw'ijambo ry'Imana nerekana ko Imana ivugana n'umuntu wese mu inzozi ariko bataye kuzisobanukirwa urumva se niba ndebwa n'abantu 2000 nta kantu kagiyeho nese kucyumva ko nta kije bivuze kakajyaho ntibikibazo kujya kwerekana ngo bitwaye iki erega kubera ko turi muri competition y'abantu bakoresha ibitangaza amakuru twagomya dukurikoresha kuri icyo kintu tukagira documentation tuzapfa rega cyane abana bazadukurikira nje muri 2050 ntago nteganya kuhagera nabangiye guteza mbutiyaje kuri 2050 naba ntakibasha no kuvuga kandi nifuza kuzataha afite akanwa kakivuga rero urumva nta kibazo shuti yanjye nta kibazo icy'ingenzi reka tumubwire ndakagambo ijambo rito ritazi ko ndivuga umuntu bikora agira ngo yishimishe kubakene nk'ijambo ramye ngo nuko ngo abakire baravuga ryanditse mu gitabo kimwe ndaza kureba nago nateguye rivuga ngo ikirira shira rya ariko ngo tugura abatindi inkweto umuco waga mu Bisiraheli abakene bakabagura inkweto zo kwambara ariko urumva iyo ugiye mu buryo bwashyira rishyari ikintu wumva urumva cyagiye niba koko ugiye gufasha umuntu bishingiye ku mahame ya Bibiliya bikaba bishingiye ku nyungu z'umurimo w'Imana kandi iyo twungukiye Imana tw'Imana duha inyungu cyambona nta kibazo gihari bana kimwe mbigusubirizemo nuko tutaratera imbere mu Rwanda ubundi giye n'umwigisha avuga ati genza ategura sena hotel muzima babwiriza kwinjira n'ibitano cyo nta rubanza nagira kuko yose ntabwo yishyura umuyaga cyane ubwo abantu b'Abanyafrika n'Abanyarwanda tumenye gusapotinga abakozi b'iki b'Imana n'itorero none se umuhanzi batigiye umuhanzi ati byanga ati barishyuza bakamatiki studio nangaho uyu munsi gusohora video nangaho uyu munsi so ko bihenze kuko hari icyabatse ngo mukore gihinduka ishyano why ahubwo tumenye gusapoting nakundaga abagore bakurikiye Kristo ngo basapotingaga ministeri kandi babwiza ukuri umuntu uri muri ministeri si supporting ahubwo abanyo ministeri bakayisapotinga so numva nta kibazo cy'abagihari no gukora kimwe no uyu munsi nanjye tugafatira gahunda tugakora sare ngo dufite icyumweru n'abantu bakoze b'Imana abadokiteri bakaza n'abandi tukakora post tukaburira ahantu abantu bakaza gukora contribution ya sare kijya bakumva ibintu by'ubwenge ufite pose wanze kugira ufite projecteur hari ubwo uti musomo no murongo urabyanze nk'abazo wanze umuntu za kamera hari so rero bareka abantu supporting umurimo it's not a sin byose ko bagufasha umuntu kugaburira umuntu gusura umuntu gufasha umurimo bishingiye kuri fondation y'agakiza aho Paul avuze ngo nashyizeho urufatiro mwubakisha umuhanga undi wese akwiye kubaka ariko umuhinduko yubaka so numva aricyo nagusubiza Pastor murakoze cyane namwe murakoze niba ari wenda ibintu wa mentioninga niba ujye mentioninga namba zawe cyangwa se ahandi abantu bashobora gukurikira inyigisho zawe yo bazisanga ntago namba sinaga ari ngombwa cyane nimuyibona ariko basanga ubumwe bw'abera chano yanjye turi kwigisha Misi 120 mu kibazo amavuta kandagira amateka mu mvugo y'Imana ko naracata mbonye ibigora tugasobanura igerageza batigewe tubonye usisimbuka ibintu by'Imana subupfumu abakoze rero Imana bamuje ko nimero y'umutsi sayandikwe birumvikana twagutumiye kuko twavuganye murakoze cyane Imana ibamumugisha ndumva nakomeza n'ubundi gushishikariza abantu gukora subscribe n'ubundi like share muna commenting muvuge wenda byinshi tuba twagiye tuvuga mu kiganiro hagize ikibazo mugira mugashyira muri comment kugira ngo wenda ubutaha tuzongere duhamagare pastor nanone tumubaze ku byo mwagiye mutubaza murakoze cyane Gusenga everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha nunanigwa gusenga uzaneshwa senga